Sinakubwiye ko ndi nyina w'abana benshi? Sinabikubwiye? Si uri umuntu, sindi uwundi, nta kintu nirengeje mu rugo. Ya myumbati niho nayikuye, wabirebye? Aha harimo ibishyimbo nshaka kujya kujonjora. Ya myumbati niho nayikuye, sibyo? Si yo bari guhekenya, ntibabirebaga kugira ngo bagere banabeho. Ibi ni ibishyimbo. Ndabukora, barimo barama nimero. Ngaho ukumbati urakakumara amasaha angahe? Urakumara. Umuntu aranywa, uzi yuko njyewe ejo bundi nagiye ahantu mfite inzara, sibyo? Simbirariyeho, nsaba amapera atatu, ndayakenya, numva mu nda hajemo agacucu, ndakomeza ndagenda. N'uyu mwumbati urahagije. Ejo, nubona amazi ejo. ukanywa nabwo biragufata. Ejo ni ukuri bibura kubona ko amasaha ngiye bisunika. kuvunika mfite inzara, mvuga ngo mana wangiza nkagera ahantu mpita njya gusaba amapera kandi atanahiye, bya byo kuyakoca. Iyo wivunika, aka ngaka ni neza, igikombe cy'amazi Urageza nimugoroba. Birasunika amasaha. Urageza nka saa tanu, sita, saa saba. Ajye ngana kuri kano ntabwo ari igikombe kimwe. Kajye kagara kagara Amazi ya kagaruzwa ntaryoha. Amazi ya kagaruzwa ntaryoha. Ndayazi, ndayazi. Amazi ya kagara aryoha, wajya anywa. Impamvu kandi aryoha Ashira n'inyota. aba asa neza, ni nayo mpamvu aryoha. Amazi ya kagara araryoha. Nijya bajya kuyavoma kera. Ni ukuri ko imana, amazi ya kagara araryoha pe. Amazi atararyoha. Umva nkubwire, jewe nagiye gukora iriya hakurya mu ntajya za Nyarutarama, sibyo? Abafundi baca za panya kugira ngo tuhagere. Nayo ifite kano kacupa kajya muri ndayavoma, ariko saa tanu zarageze, aba ari jye basaba y'amazi, kandi mu gipangu cyari kirimo n'amazi. Amazi ya kagara araryoha. Wowe niyo yabonye uko Ubwo se ni umunyu uba urimo cyangwa ni ibindi Nta bintu? munyu gusa, we ngo simbizi, ariko numvise atameze nk'ayandi, yararyoha. Kandi urabona kumva ko umaze n'inyota. Namwereke icyo ukora. Ko muze watubwiye ngo warimo kubwira wa mugabo ngo ntabwo utuye mu izindiro, ngo nta handi nuko wavuze hafi. Makwereka ntacyo misha ikaramu urahazi. Hagarara, reba iriya nzu iri hejuru ku gasongero. Ndi kuyibona. Hano hari igiti cy'umuvumu n'ipoto y'ipironi. Njye ni hariya nturuka. Hari akarere. Bahita ikarama. Hariya bahita mu kariza ka Karama. Umva, harasa umudugudu hariya neza. Ntabwo ari Induba se buriya? Haragiye kujya akarere. Induba. Cyangwa ni kuri Azamu? Reba Induba ni hariya. Azamu iri hano hirya gato iri hano. Nyine hari hagiye kujya Hariya ni akarere ka Karama, hariya haba n'abasirikare. Hari hagiye kujya akarere ka Gasabo. Njye nturuka hariya, ntacyo nguhisha, icyo ushaka cyose ukimbaza, na mbere ntacyo naranisha. Oya, ntacyo, ndavugana n'abayobozi, tugiye kubishyiramo ingufu ku buryo ki ibyo kurya bavuga bazaheza abaturage batangira kubitanga. Dore hari ahantu haba abakene benshi cyane babyuka baza guhiga inaha ngaha, kuko ariho hari inzu za makeya, niho twese twigiriye. Ahubwo uza ni akariza, uzadukorere ubuvugizi bw'akariza, yenda bizaba ariho. Nyagatovu se irayisiga hehe? Aha, he. Na Nyagatovu. Oya, ni mu gihugu hose wasanga nyine no za Nyamirambo, ariko Na bimeze. Nyagatovu, na Nyagatovu wikorera ubuvugizi. Rwose. Yewe ntuye Nyagatovu mu mudugudu w'Ijabiro, akagari ka Nyagatovu, umurenge wa Kimironko. Igihugu cyose. Sibyo? Ntuye mu kagari ka Nyagatovu, umurenge wa Kimironko. Hari n'abagenzi bacu bandi bari i Nyamirambo nabo barimo gukora inkuru nk'iyi ngiyi. Tujye ku mazi mwana, njye kumesa zino nkweto mwana, yenda sinaburamo na 200, nanjye naziguze 200, yenda baranyura 100. Twigendere. Hano Uwiteka we. Musenge icyorezo nyine kiri hose n'abantu. Ikintu cya mbere tugiye guhanga Uwiteka amaso, kumuhangaho amaso, ubundi agikureho twongere duhige. Njye mbwira abana, njye ndavuga ngo narariye mfite imyaka 40. Aho ngeze ni aho kugaburira abana bakabaho bagakura neza. Ufite abana bangahe? Ufite abana bangahe? Yewe sinkubeshye. Njyewe mfite abana babiri. Barindwi bose hano se? Njyewe mfite abana barindwi. Ariko barakuze nyine bari kwirwana. Dore wa mbere nguyu, dore wa kabiri nguriya, hari n'abandi. Wowe uriya musore cyangwa uriya wicaye? Uyu uhagaze. Urumva? Ubu rero ntabwo mfite igihe cyo kwicara mu rugo. Mu Ruhango he? Mu Ruhango w'imyumbati nabuze uburyo nyihanga yaba ihiye yaba idahiye. Yaba batuma umuntu agenda wungejeje isaha. Uwo uvuga ariko njye tike ndayifitiye icyatanu. Iyo myenda uyikoresha iki? Iyo myenda niyo ugura? Oye iyo ngiyo ndeba hasi. Uracuruza cyangwa urayigura tu? Yewe. Aguriye bambaye. Ariko uyigura n'abayibye ko ndasa atari mishyashya. Wasangiye telefone ufite utari Nanjye ni okaziyo nyine. Ntabwo mbizi aho yayivanye. Ariko nibyo buri wese agomba kuvuga ikimurimo. Sibyo? Ariko kuyafata. Oya nyine ugomba kuvuga akabaro kawe kugira ngo kamenyekane nawe si. Avuze ngo urumwe yahuzi none koko. Karame? Mu gihe Karama? Ngo ngiye gukora icyo nshobora gukora uko biri kose birakorwa byose kuko ntago babivuze nyine bazabikora, ahubwo ikibazo gihari wakaba wifashe nka nimero yanjye umuyobozi w'umudugudu atagushyira kuri cya atabiguha ugahita umpamagara. Biroroshye kuko duhe nomero. Ese muraturanye mwese? Njye mfite telefone aho bose nababona. Nta kibazo muzifate, nta kibazo. Zishyiramo hari 6 2 0 4 1 9 6. Hagize icyo ufite amayinite? Oya uzampamagare hari ikibazo cyavutse. Yewe nzakwihamagarira. Nta kibazo. Urampamagara cyangwa se ukohereza message kuko ushobora kumpamagara ndi mu kazi sinkwitabe, ariko wowe wanditse message ndayibona nkahita nguhamagara jewe. 0 7 8 6 2 0 4 1 9 6. Nitwa Mpore Bukene wenda umunyamakuru wa Radio Salus. Mpore Bukene we. Kabisa niba batabashyira kuri liste y'abagomba guhabwa icyo kurya, ubwo nyine muzambwire mpite mugana nimero y'umudugudu. Noel. Ndanayifite nzahita nyiguha. Biroroshye cyane kuko akenshi impamvu abayobozi bakora gutyo hari abantu bitwa barusohora mu nduru. Baba bavuze ati muhereze abantu, urabona nagiye nk'uko mwabivuze barazitanze abantu barazikwiza babakire. Ariko perezida yabimenye yahise abisubiramo barongera bagira gute bazisubiza abakene noneho. N'ubu rero birashoboka yuko hari abantu bavuga ati ibi ni ibiryo bibonetse reka tubyikubire. Icyo gihe rero nubona utabibonye kandi nawe uri muri liste y'abantu bakabaye babibona, uzahita umbwira ugahamagara umuyobozi nkabaza se runaka runaka katabonye ibyo kurya byagenze gute, habaye ni umukire ntabwo ashobora byanze bikunze ahita yumva ko ikibazo gikomeye, kuko iyo twagafashemo twagezemo nta na minisitiri wamubwiye ko ndi kumubwira nawe agahita amenya ngo ahangaha hari umudugudu uyu n'uyu hari ikibazo kinini, ubwo rero byanze bikunze gikemuka cyangwa se umuyobozi nyine akabikora avuga uti hari abantu bashobora guhita baza kundeba ndamutse mbikoze nabi. Sawa namwe. Ubundi ikibazo ntabwo kubera ibibazo by'ubukene, kubera ibibazo by'ubushobozi bukeya, mwakabaye mutaha n'ubundi mukajya wenda muri aho muvuka. Ariko ikibazo niyo banayiguha ari ugutaha, ariko ntabwo bayiguha kubera yuko icyo badashaka ni uko ujya mu cyaro kubanduza iyo ndwara niba uyifite. Oya, ntabwo bigaragara. Igaragara nyuma y'iminsi 14. Uwayanduye uyu munsi, tuvuge yanduriye hano n'aha ngaha, kugira ngo bazayibone byasaba iminsi 14. Ibyumweru. Kandi waba uri kwanduza abantu, Barandongora umugore njye nahita nshwana n'umuntu. None se ubu ngubu uzi aho yaraye? Uzi aho yaraye uyu munsi? Nicyo kibazo mfite, ndashaka kujya. Oya, ahubwo wakabaye waragiye kera. Ako gahinduka bambwiriye. None se ukageze muri coronavirus cyangwa wari ugasanzwe afite? Ese ubundi uko wamusize ubu wowe ntabwo ujya uca ku ruhande? Nagendaga buri saa, batuze ko yarenze aragira ngo ninjiye undi. Nagendaga buri saa. Arabizi neza. Kuwa kabiri, gusa aragira ngo ninjiye undi. Ngenda buri saa bato. Ubu ngubu ni kuwa kabiri, aragira ngo ninjiye undi. Oya, nawe arabizi ko nyine hari ikibazo cyavutse kandi amatangazo areba igihugu cyose. Ikibazo? Nawe ubwe ntabwo yemerewe kujya hanze uko yiboneye. Oya, ntusi muvugana kuri telefone. Ntabwo bishoboka. Oya, gutaha byo ntabwo byemewe. Gutaha byo ntabwo byemewe. Oya, abanyakigali nibo banduye cyane. Abanyakigali nibo bafite coronavirus cyane, bityo rero bafunze kugira ngo hatagira umunyakigali usohoka. Wowe nta nzara ufite? Nimba ndya uramutse uriye amafaranga ava aha ngaha waba ari uguhima isoko. Kandi amuvandire reka mbanze nkubwire. Izo ni injyamane. Isigaye kuri 100 ikiro. Hari n'ibindi aha ngaha uze mwereke n'ibindi. Tubone nibura ngo turi aha ngaha, sibyo? Uzajya i Butare? Ibifitemo hano. Urabona ko ari ibintu by'imyanda. Ndabona bimeze nk'ibishyimbo. Harimo idori, hari umva reba ndakwereka iriya ni imyumbati ko birirwa bahekenya, sibyo? Reba. Reba sinakubwiye ko ndi nyina w'abana benshi, sinabikubwiye. Si uri umuntu, sindi uwundi, nta kintu nirengeje mu rugo. Ya myumbati niho nayikuye, wabirebye? Aha harimo ibishyimbo nshaka kujya kujonjora. Ya myumbati niho nayikuye, sibyo? Si yo babura guhekenya ntibabirebaga kugira ngo bagere banabeho. Ibi ni ibishyimbo. Ibi ni ibishyimbo, ni ibishyimbo ngiye kujya kujonjora. Bakuvugire nanjye ndabishyigikiye. Hakuramo icyo Yanze ko tuvugana. Hakuramo icyo ngaburira abana banjye. Njye nacuruzaga agataro, nawe nikoraga cyane naranguye karoti, intoryi, inyanya, nakatira kwa rando n'iki, bakaba barafashe nkajya mu buroko nkafunga. Ariko buriya muzi impamvu agataro bagaca? Uzi iki kibuno inkoni gifite? Iki gifite. None se ko nka zimwe zasagutse kirisitu. Warasoraga se? Warasoraga? Ngo ntabwo bashaka agataro. Warasoraga nyine? Ntabwo nasoraga. Hari umuntu rero wari ufite butike aho ngaho we yasoraga kandi acuruza nk'ibyo ucuruza. Ubwo se wumva utamubangamiye? Ni ukuvuga ngo sibyo? Njye ndi mu nzu y'10,000, sibyo? Ubu ni ukuvuga nyir'inzu n'ubu kwezi kwararangiye. Sindamwishyura n'igiceri cye cy'ijana. Ariko iyo yabonye ntetse nk'utuntu avuye gusyaga, nakuce ko yose nkubeshye nakora n'amafaranga 200. Sinayakoreye. Ngiye kugira ngo njojo tudushyimbo mbishyire mu isafuriya nteke, nindangiza abana bawe babwire dore mwana mwicare murye, Imana iduhaye ibyo kurya. Kubera Uwiteka uhabwe icyubahiro turagushima. Nyir'inzu aravuga ngo wa muntu yatetse kandi ntiyabishyura. Ahubwo mfite ikibazo yuko ejo azananyirukana. Uri umunyamakuru rwose, ndagutumye ugende utuvugire nk'umuvandimwe ati hari abantu nahuye nabo bameze nabi. Njye nta mu kagari ka Nyagatogo, umudugudu w'Ijabiro, nzanaguhamagara njyewe uzi nomero zawe. Oya rwose nihagira ikibazo kivuka muzambwire. Nzaguhamagara. Kuko leta yo yabivuze igiye kubikora, ibyo biraboneka. Hano mfite telefone nigura 1000 cyane, singiye. Mfite telefone nigura 1000 cyane. 1000? Iyo telefone igura 1000? Numva nayiguriye 1000 cyanjye. Singiye. Ariko irahamagara. Iyi cyane. Ubu nkukeneye nahita nkukodinga nkubwira ngo bifasha abakene benshi. Icyo batanya ndetse nuko natagiye kwirenga. Igihe bajya kubona kayitse nka reka mvuge karavaho. Hamwe n'abangiye mu rwego. Ari nakari n'abari babona nsohoka. Kuki batamfasha? Sindi imfubyi bombi. Mu Ruhango? Mu Ruhango ugiye mu Ruhango ushaka kubura umukire ugezeyo. Bigezemo. Ndetse mu Ruhango narahabaye rega ndahazi. Turimo turaganira. Irwogara se simazi sinahabaye. Hari imyuga abana biga za mekanike bira. Hari hajyamwo ufite umuntu. Nimba udepashe bariya 90 umwana adepasa 70. Gende mvuge ngo ururimi ngo ni ipfubyi. Ibyo se profit yabyo ni. Ariko hari awahenga n'imyumbati ukeza ukagemura ubugari naho. Kuki abo bana bo bajya gufasha bayobewe guhinga cyane uko ari ibire. Bafasha kandi bazi ko bahinga. Hari icyo bagenderaho ntabwo bapfa gufasha. Bagendera yuko titre yayo baba ari imfubyi tugiye gufasha imfubyi. Twese nitwibonemo. Ibyo Ama G yaririmbye ngo umwana w'umukene amurushaga ubwenge. Sinzi impamvu ari kubona akazi nicaye. Nimba bavuze ngo hano hari akazi ka 2 miliyoni. Umwana w'umukene aradepasa 3 miliyoni avuye ko ukwezi azagukorera ubusa. Njyana ibipapuro bisigaye amasinya atanasinye neza. Ibyo nicyo igihugu girirwa gihangana nabyo. Abantu erega abantu nk'abo ntibabura. None se abantu nk'abo nyine bakora gutyo ntibabura. Dusarura mu nduru n'abantu. Ariko muhumure igihugu kibyitayeho kandi dukorere ubuvugizi. Ariko kandi nawe Imana iguherekeze ubivuge byemere ubundi baturwaneho turebe ukuntu twabaho. Nk'ubu ngubu ubu sinagafashe sinagiye nkagenda hariya nkarangura karoti nkaranguza intoryi nkongera nkakora. None se ndajyana yiye. Wafashe ikibanza? Ni ikibanza cyangwa urongera ni ukuzunguza tu? Jewe mbonye n'amafaranga. Sinabura aho nkorera. Ariko nta bushobozi mfite. None se ko uvuze ko baguhaye se bikakunanira? Baguhaye. Niba umva icyo gihe batangaga amasoko isoko rya Kimironko rikiza. Haba hajemo imisoro. Se najya mu musoro ntafite amafaranga. Oya none se iyo ucuruje bagusoresha n'ubundi ibyo wungutse ku nyungu nyine y'ibyo wabonye. Ariya mafaranga bavanga ngo bafata ya makeredi bakazajya kwishyura, sibyo? Ujya ufata keredi uvuga ati mfite umuntu ndi busange, sibyo? Ya keredi azafasha kuyishyura. Se ko numvise ufite abana benshi kandi bakuru, ubwo iyo mufatanije imwe agacaho undi agacaha ntimuzi kubona amafaranga ntimwakora. Tugomba twanakora nk'uko nguko umuntu aduhaye ibiraka twebwe turabikubara tukabijya tukabona, sibyo? Noneho baravuga ati nta muntu nta burenganzira bwo gusohoka mu rugo, sibyo? Ariko nyine bavuze ngo ubundi iyo ukora ugomba no kuzigama. Niba ukoreye 500 ukazigama 100 ukarya 400. None se reka mbanze nkubwire nkoreye 1000, sibyo? Nyiriza akeneye kwishyura, sibyo? Gardien irahari, mfite n'abandi bigaragara nuko batanaje hano, mfite n'abandi batoya biga barishyura nabo barishyura se ndabinumva none ndabishyurira nyine nta mushinga ngira umfasha, sibyo? Okay, mfite abana batatu biga. Umwe babiri biga bose biga mu wa 3 primaire n'uyu na gardien, sibyo? Abo bose n'igihe mbarira. Kandi na nyirizu nakishyura. Turabyumvikana amafaranga? Ndabyumva. Ubwo rero twumvikane nta kazi ngira, nta naho mfite ntanagakora, natungwaga n'ibyo birago. Kandi abana banjye bakaniga, inzu y'abana nkayishyura kandi bakanarya bakarara. Okay, nubwo batarambwira icyo gukora, ariko ikihutirwa nyine byose bihera mu nzego z'ibanze n'ubundi. Mwebwe mugende muvugane n'umuyobozi w'umudugudu, mumubwire ngo leta yavuze ko abatishoboye muzabagaburira. None twebwe byaducanze tubeshwaho no gushakisha. None dufite ikihe gisubizo? Mumubaze nkuko nyine nanjye ndi kubaza minisita namwe mumubaze gutya. Noneho igisubizo aba igikondo ahubwo reka bazagufate. None aha jya mu rugo aho ucumbitse noneho babere kugufata. Sinari nzi yuko icyumweru wamara mu.